hari noneho naho bikabije. N'abagize ihuriro ry'abanyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko FFRP bagendereye akarere ka Musanze mu rwego rwo kureba ikiri gukorwa mu kurwanya umubare w'abana bagwingiye muri aka karere. Aba bagize inteko ishinga amategeko bahuriye muri iri huriro batunguwe no kugaragarizwa n'akarere ka Musanze ko kari ku kigereranyo cya 27% ry'abana bagwingiye. Ni mu gihe ubushakashatsi buherutse gushyirwa ahagaragara bugaragaza ko aka karere ka Musanze kari ku kigereranyo cya 45% cy'abana bagwingiye. Aba bagize inteko ishinga amategeko bati turafata imibare yihe tureka iyihe ko mwe mufite imibare yanyu ndetse n'ubushakashatsi bukaba bwaragaragaje yabo. Kuko hano muravuga yuko mwebwe mugeze kuri 27 ariko tuzi ko mwasubiye inyuma, ahubwo mwaje imbere. Kuki bavuga ngo mwasubiye inyuma? Bihita bitera ikintu cyo gukeka yuko iyi mibare itangariye, kuko RDS RDHS yo ivuga ko muri kuri 45, mwebwe mukavuga yuko ngo icyumweru cy'ubuzima kizikundi bakita ngo mugeze kuri 27. Ibi bintu bihuriye he? Bitandukaniye he? Turizera iki muri ibi bibiri? Mu gusubiza aba bagize inteko ishinga amategeko, umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Musanze Bizimana Hamisi yagaragaje ko iki kigereranyo cya 27% ari sample bafashe gusa ngo binabaye byo ntago byaba ari ibyo kwishimira. Ntabwo mu by'ukuri umuntu yavuga ko 100% turi kuri 27% kuko bari sample yakoreshejwe ntabwo bakabarinze igihugu cyose kandi akarere kose, ntabwo twakwizera 100% kuko ariho turi, ariko nanone niyo byaba ari nako kuri koko turi kuri 27% ntabwo ari ikintu twajya mu bigogo bigire tubyishimire ko turi kuri 27 kandi ntacyo tuzi. Muri rusange akarere ka Musanze kari mu turere 5 mu gihugu twongereye umubare w'abana bagwingiye aho kuwugabanya. Ni ibintu bamwe mu banyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge yo muri aka karere ka Musanze bavuga ko bifite imvano, nk'uko bishimangirwa na Bisengimana Janvier uyobora umurenge wa Muko kimwe na mugenzi we uyobora umurenge wa Kimonyi. Ikindi kigenda kigaragara ni ukuba izi nkunga tubona zitakoreshwa nk'uko bikwiriye, cyane cyane kuri wa fatanya bikorwa umuturage twabihaye. Ubu byabaye ngombwa ko tugira nyine rya jisho rigenda rikagera no kumubaza ngo mbese amata wahawe ko kuri kuyaha umwana, igikoma wahawe uri kujya umwana, ko byagendaga bigaragara yuko hari n'ababigurisha. Kwiswe ngo bo majyaruguru ngo turi abakozi cyane, ngo ndabyuka njya guhinga nirirweyo, ugasanga atetse bya biryo bitari bupfe vuba yabiraje wenda cyangwa yabyitwaje. Umwana aza kurira we muhetse cyangwa munsi mutagara araza gushyikira yakabanga cyangwa se cyakiraye gitogoshi. Mu by'ukuri ikibazo cy'imirire cyane gikomeye kiri mu myumvire ijyanye no kumenya ibyo kurya turya n'ibi. Depite Karemera Francis warukuriye iri tsinda ry'abagize inteko ishinga amategeko basuye akarere ka Musanze yavuze ko akarere ka Musanze kabijeje ko hari ikigiye gukorwa mu kugabanya umubare w'abana bagwingiye. Kandi akarere katwijeje yuko hari ingamba nyinshi bagiye gukora kugira ngo barwanye iriya mibare ikiri hejuru cyane y'abana bagwingiye kugira ngo imanuke. Usibye iri tsinda ry'abagize iri huriro ry'abanyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko bibumbiye muri FFRP basuye akarere ka Musanze, ngo no mu tundi turere hirya no hino mu gihugu twagaragayemo umubare w'abana bagwingiye naho bari kugenda basurwa bareba icyakorwa mu kugabanya umubare w'abana bagwingiye. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.